Yesu yongera ashimwe. Amen. Numugisha ukomeye kuba tugeze ku munsi wa kane. Nishimwe rikomeye mu maso y'Imana. Kuba Imana iduhaye amahirwe kugira ngo dukomeze isomo ryacu. Kandi ndashimira n'Imana ko ihatugejeje twese tuyihereze icyubahiro. Nubwo amaboko yayo atari yayigiha ariko ni uburyo bwo kuyiramya nabwo. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo rero dukomeze tudatinze. Umunsi wejo twavuze ku ijambo rivuga ngo umuntu yatandukanye n'ubwiza bw'Imana atangira kononekara mu marangamutima y'urukundo. Uyu munsi tugiye kuvuga kurindi ijambo rivuga ku muntu yononekaye no mu bwenge. Tugiye kugerageza kurigenderamo, dusenge kugira ngo ubwenge bwacu na bw'Imana butunganye. Buriya rero iyo turi kwiga ijambo ry'Imana tuba turimo turakizwa. Paulo yaravuze ngo hari umuririmbyi turirimba twebwe mu gitabo urimba ngo mpisemo guhora nkizwa nkashingwa mu gakiza ke sinzava mu gakiza ke. Nuvuga ngo iyo uri kwiga uba uri kugenda ukizwa. Murabyumva ko muri kugenda mukizwa. Niyo mpamvu iyo ijambo ry'Imana riri kuza rigenda riguhindura mushya uko bwije n'uko bugize gute n'uko bukeye. Ndashimira Imana rero ko turi kugenda dukizwa. Kandi nanjye iyo ndimo nganira namwe ijambo ry'Imana buryo umwigisha aba ari kugabana n'abigishwa tuba turi gusangira ku mbehe imwe aho tujya ni mu ijuru. Yesu ashimwe. Amen. Uyu munsi rero muri iki gitondo turasoma mu rwandiko Paulo yandikiye Abafilipi igice cya gatatu umurongo wa 17 tugeze kuri 21. Urwandiko Paulo yandikiye Abafilipi igice cya gatatu umurongo wa 17 n'uwa kugera kuri 21. Dusome mu izina rya Yesu. Bene data, mugere ikirenge mu cyanjye muhuje imitima kandi mwite ku bakurikiza ingeso zacu izo mudufiteho icyitegererezo. Uyu ni umwigisha Paulo intumwa arimo aganiriza itorero. Hariho benshi bagenda ukundi. Abo nababwiye kenshi kandi nanone ndababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo. Amaherezo yabo ni ukurimbuka. Imana yabo ninda biratana ibiteye isoni byabo bahoza umutima ku by'isi. Naho twebweho iwacu ni mu ijuru. Niho dutegereje umukiza kwazava. Ariwe mwami Yesu Kristo uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Nimuvuge ngo amen. Ndagira ngo twumve ahantu ubwenge bwononekariye noneho twumve nabo dukwiriye kubabo noneho dusengere mu cyifuzo kivuga ngo Imana yongere ihumure ubwenge bwacu. Murumva ko Paulo yigisha ubundi hari inyigisho zigenegwa abantu hanze twagiye mu mavuna. Hari inyigisho zigenegwa abantu twagiye mu mavuna turi kubwiriza abantu ngo baze kuri Kristo bakizwe. Hakaba n'inyigisho zitegurirwa abakristo bamaze kwizera baza mu nzu y'Imana ari nabo bari mu cyiciro cyanyu kuko muhora mwigishwa. Noneho izo nyigisho zigahabwa abo bantu kugira ngo mu by'ukuri bagende bakira ibintu bimwe na bimwe bigenda bibangiriza baba abakristo bazima bageze ku gihagararo cyiza. Murabizi neza ko hari ibintu tutagayira umuntu ukijijwe uwo munsi. Hari ibintu tutagayira umuntu ukijijwe uwo munsi ariko twagayira umuntu maze imyaka 5 akijijwe. No mu iyigisha ryacu abigisha duhereye ku cyitegererezo nk'uko Paulo avuze ati mujye mundeberaho nanjye najyaga ndebera kuri Kristo. Natwe iyo turebye mu nyigisho z'abatubanjirije tubona ko zigiye zirimo ibyo bice. Tubona ko hari inyigisho Petero yigishije 3000 bigahita bikizwa. Tukabona n'imuguro Paulo yagiye atanga ku bashakanye. Tukabona izo yagiye atanga kuri ba Timoteyo bagiye kuba pastori. Tukabona n'izo yagiye atanga ku bakristo i Makedonia, Efeso, Korinto. Tukabona n'izigiye zitandukanye yagiye yigisha mu ruhame. Muba mugisha impaka bakomeza idini yabo. Aha rero yari arimo arahugurira itorero. Arimo ahugura itorero avuga ati mva bene data
munyumva kandi mutega amatwi ibyo mvuga mwite ku bantu bakurikiza inyigisho zacu izo mudufite icyitegererezo kuko narabimenye ko hari abandi bagenda ukundi hari abandi bigisha mu bundi buryo hari ndetse n'amatorero cyangwa samadini muzabona yadutsemo abantu bigisha mu bundi buryo ariko nimwumva badutse nimukemera ibyo bavuga habe no kubitega amatwi mujye mukurikiza inyigisho zihura n'ibyigisho byo kubaha imana izo mudufite icyitegererezo aravuga ngo hari ibintu biranga abo bagenda ukundi aravuga ngo icyambere imana yabo ninde ubwenge yo bwamaze kononekara ukorera imana uyigamijeho ibijya munda ukorera imana uyigamijeho urukundo rwayo ngira ngo iki twara kibonye yuko iyo umuntu yamaze kononekara mu maranga mutima y'urukundo akundira imana ibyimuha ntayikundira ukwiri iyo umuntu yamaze kononekara mu bitekerezo ari naho tugeze uyu munsi atekereza nabi agahita atekereza ko kubaha imana ari inzira yo kubona iki indamu kandi iyo yamaze gutekereza ko kubaha imana ari inzira yo kubona indamu ako kanya imana ye ihita ihinduka inda kuko akorera imana kugira ngo imuhe ibyo ashyira mu nda ibi Pawulo haraho yabivuze aravuga ngo ni imana y'iki gihe ngo yahumye abici gihe amaso kugira ngo batamenye ukuri iyo wamaze gutekereza ku imana yawe ndongo ku imana gukorera imana ari inzira yo kubona indamu ufata abandi bamaze kuzibona ukabaha icyubahiro kuruta abatarazibona murasanga rero aribwo buzima turimo uyu munsi niyo mpamvu ndi kuvuga ngo dukwiriye gusenga imana twebwe tugira amahirwe yo kumva ijambo ry'imana tukava mu bintu biduhuza tugasenga imana igafungura ubwenge bwacu niba hari ikintu cya mbere kibaho kristo yubatse abantu bononekaye ubwenge bagenda basenya n'agaciro umuntu woroheje yagiraga ageze mu iteraniro ry'abera ubwami bw'imana yesu yagerageje kubwubaka mu buryo yita kubabaye kuruta ukomeye agerageza kubaka ibintu ku buryo nugera mu nzu y'imana ubabaye uri buhavu unezerewe ariko uyu munsi iyo umuntu yamaze kononekara ubwenge ahindura imitekerereze umuntu ugera mu nzu y'imana akanezererwa subabaye kuko ubabaye abura agaciro hanze yagira no mu nzu y'imana agasanga naho ntagahari umukene abura agaciro hanze kuko iyo udafite iyo ukennye mu bantu nta gaciro uba ufite ni ku isi itekereza ni nako ikora kandi si yo ntiwabiyirenganyiriza na Yesu aze gucungura itorero yaje kuricungura arikura mu isi kandi kurikura mu isi urabona Yesu adusengera yaravuze ngo ntabwo mbasabiye ngo bakure mu isi ahubwo ndabasabiye ngo barinde umubi uburyo Imana iturinde umubi ni iki iturinda imitekerereze ikorewe mu mubi ikaduha gutekereza gukorewe mu mana muvuge ngo amen tukabona ibintu nk'uko Imana ibibona tukanabikora nk'uko ishaka imitekerereze yacu itarahinduka uko isi itekereza niko natwe dutekereza umukene hanze arasuzuguwe avuga mbese avugana agahinda na umwitaho na n'umuha ijambo ariko umukire avuga yihonga ariyemera agenda n'ibyubahiro bidafite naho bishingiye akiratana ibiteye isoni bye ibiteye isoni bye yiratana ni ibihe ni kwa kwiratana akazi yabonye atanze ruswa ni kwa kwiratana imodoka yabonye yibye ni kwa kwiratana inzu yubatse yibye amabati cyangwa yibye muri kompasiyo duko ibyo ngibyo ni ibya ni kwisikora umuntu agira gutya akabona akazi mu isi adafite kubaha imana akagakora imyaka itatu akagakora ari kwiba akaba yujuje etaje iyi etaje akayiratana akayikandagiza abatarayigeramo bishatse kuvuga ko ni ku isi imeze umukene agasuzugurwa kuko nta kintu atunze Yesu rero we yubaka ibintu ku buryo nitugera mu bwami bw'imana wa mukene nahahurira n'umukire azasanga bose ari bamwe bagahoberana bakanezerwa yuko atari abatindi ku by'imana ahubwo ari abakire ku by'imana
Yesu yubaka ibintu ku buryo nitujya tugera mu bana b'Imana tuzajya dusa n'abirengagiza bya bindi bimeze nk'amase byo mu isi tukareba ubutunzi buduhuje bwo mu rubavu rwa Yesu ariko ubwo kwononekara kubwenge kw'abiki gihe iyo ngingo ya Kristo barayisibye bafata umukire n'ubundi cyangwa se ukomeye bagahita bamuha icyubahiro usuzuguwe cyangwa ukenye bakakimwaka mu nzu y'Imana umukene yahagira n'ubundi akahagirira gahinda niyo mpamvu mubaba mu nzu y'Imana harimo inkomere nuko icyo baje mu nzu y'Imana bashaka ntibakibona bibutse ko Imana yateganyije ahantu hatatu umuntu aruhukira ahambere umuntu aruhukira ni mu muryango yavukiyemo aha kabiri ni mu gihugu yavukiyemo aha gatatu ni mu itorero yakirijwemo aho kwari atatu niho hantu niyo soko umuntu akura mu munezero wo mwisi hari gero wisanga aho wavukiye nta munezero uhafite kubera impamvu z'amateka ya so na mama ukire turuva mu muryango wawe nta muhoro hari giye wisanga mu gihugu wavukiyemo kubera nacyo kiri mu nzira y'amaryambere ugasanga ntabwo cyakwitaho ijana ku ijana kuruta abandi ugasanga uko biri kose nacyo ntuzakibonera mu munezero wuzuye ahantu honyine ubusigaranye hatajya haba pirate ni mu nzu y'Imana ikibazo abantu bononekaye ubwenge no mu nzu y'Imana bahahindura pirate naho umuntu asigaye ahagera akahaburira umunezero ubundi niho honyine niyo mpamvu ba Dawidi bajyaga bagera mu nzu y'Imana bakavuga ati icyama nkayigumira we simasohoke ariko uyu munsi usigaye uvuga uti nimugire vuba ngende ndebe ko nakiri izi nkuru z'amashimwe y'aba bantu bari kudukina ku mubyimba ari n'igihe umuntu ahagarara hano ukavuga uti ararangiza ryari ariko numva ari kunkomeretsa uzi kugira ngo umuntu aguhiteho hariya kuri ku muhanda agutera ibyondo ubundi aze aparika imodoka hariya aguteye ibyondo mwarasangiye mwarasenganye mwarariranye aguyiseho hariya ku muhanda imodoka y'inyuma nta muntu urimo aguteye ibyondo aje yihuta n'urukweto rwiza ugeze hano mu rusengero usanze ari nawe ufite intebe nziza y'imbere n'igihe cyo kwakira abasitsi cyagera wowe wabuze n'agaceri mu rugo ugategereza ko nibura bari buguhamagare ugataha aho wasize inkoko mu rugo akaba ari ujya no kuyisangira n'umushumba yayisize mu rugo akajya no kuyisangira n'umushumba ku rusengero wowe wishwe n'inzara ubundi Yesu yaravuze ngo amateraniro yanyu ntagakoza abakene isoni Pawulo arongera arahugura ngo nimuterane ntimugakoza abakene isoni nimujya no kwigaburo ntimugakoza abakene isoni byigeze bitera mu itorero mu gihe intumwa zari ziki zigifonda nyine bigikomeye igaburo ryera kuko abantu bose barakizwa bakazana ibintu byabo ku rusengero bakajya basangira ku igaburo ryera bagatega kugira ngo basangire n'abakristo bose noneho haza gucikamo igice abakomeye bati tuzajya turira kuri table ronde nta kwicarana n'umutindi wenda batindi bicare muri rubanda hariya hasi murebe intebe zegereye umushumba hano n'intumwa bafite za amafarashi abariho tujya turira noneho hariya bakahagera hano bakahagira self service hariya bakabashyirira kuri aplete duke duke ku gasahane noneho ngo abakene baza kurya mu nzu y'Imana bagatangira kwicwa n'agahinda kandi bari kwigabura ngo biteze impaka nyinshi noneho abagore bamwe b'abayuda n'ababaheburayi bakajya bahatari kose ibi ni ibiki aba bagiriki nabo kuko abagiriki baranenwaga bari nk'abanyamahanga nabo bakabashyira muri rubanda hariya ariko abashoboye abakaze basobanutse bagahita bicara nk'angaha bakayivovora neza kandi ngo bari kwigabura noneho ngo biteze intugunda Pawulo agiye guhugura avuga ati niko mwabapfumye ni iki gituma gusangira kwanyu mu rugo kugiye gukoza abakene isoni ni iki gituma gusangira kwanyu mu nzu y'Imana kugiye gusuzuguza abababaye ni iki gituma mwiyita ntabwo umuntu wese wateka aravuga ati iwanyu ni mwo mwabisizeyo ntimuba mufite ibyo mwakarya iwanyu mujye murekane mugera mu nzu y'Imana ahubwo mwebwe mwabisize iwanyu mujye munabireka mwite ku babibuze duhereze Imana yacu icyubahiro ngo baricara ikibazo baragikemura ariko stiri nubwo bagikemuye byagiye biza gake gake none n'uyu munsi tugeze ahandi hantu
aho usanga ukomeye wiratana ibiteye isoni ari uhabwa agaciro kuruta utagize icyo afite ariko wifite mu butunzi bw'Imana. Niyo mpamvu uzajya kubona ukabona ubuze ijambo wari urikwiriye kandi ahantu wonyine waje wari urikwiriye ukavuga ari mu nzu y'Imana kuko ahandi waribuze. Ubundi se nutavugira hano uzavugire mu isi ntiwahavugira ntacyo ufiteho cyo kuvuga mu muryango ntacyo ufite cyo kuvuga ahantu wonyine ufiteho kuvugira ni mu nzu y'iki rero bene data tugenda tugera ahantu habi aho abantu bononekaye imitekerereze bibwira ko gukorera Imana ari inzira yo kubona indamu bafashe Imana yabo bakayihindura inda bakiratana ibyo biteye isoni basuzuguza ubabaye basuzugura ukenye. None se ni kangahe buriya hari igihe umuntu agera mu kigeragezo akakibamo Imana igashima ko akibamo akakibamo imyaka icumi ari mu nzu y'Imana ariko ikintu kimwe uzabona uzasanga icyo kigeragezo arimo atari donko kitari kwenyegezwa n'abisi ahubwo uzasanga kiri kwenyegezwa n'abo bicarana. None ngereka nze mbabwire mugira ngo Imana yigeze iteganya ko ibigeragezo byacu no kubabazwa kwacu kuzakorwa cyangwa se kuzasunikwa n'abo dusengana ntabwo Imana ariko yabiteganyije ahubwo nuko twononekaye ubwenge muri twe hakinjiramo abarimbuzi Imana kuko yaremeye umurimbuzi kurimbura yabona bayisemo kuba ibikoresho by'isoni nke ikabakoresha imirimo iteye isoni kugira ngo ihanagura handuyeho mu nzu yayo. Murabizi itorosho ikintu imaze bira tubwira ngo mu nzu y'inyumba Timoteyo urwambere uwa kabiri Paulo yandikiye Timoteyo ahugura yari umushumba yagombaga kumugura aramubwira ngo mu nzu y'inyumba ntiyabamo ibikoresho by'ifeza n'iby'izahabu gusa harimo n'iby'ibiti n'iby'ibumba harimo imirimo ibiri ibyo bikoresho bikora hari ibikoreshwa iby'icyubahiro hari n'ibikoreshwa iby'iki iby'isoni nke aravuga ngo nuko rero uzajya kwibona mu bantu uyoboye ubone hari abantu bahisemo kuba matorosho uzajya kwibona ubone hari abantu bahisemo kuba za rakrete zikoropa imyanda uzajya kwire turuvubone hari umuntu wiba agasambana akagira umutima mubi w'igisambo yarihishe mubera kandi uzamubona uzababonamo ibyaha bya bamwe bizajya bigaragara hakiri kare uzajya ubabona aravuga ngo nuko rero icyo nge nakubwira ni uko umuntu iyo yiyejeje akemerera Kristo akamweza mu bitekerezo akamweza no mu marangamutima akamweza akamutandukanya n'ibitagize gute n'ibidatunganye abari mu nzu y'Imana n'ubundi ari igikoresho ariko Imana nimutereka mu myanda ahubwo imushyira muri saro kugira ngo akoreshwe imirimo y'icyubahiro. Ndashimira Imana ko hari abantu hano bahisemo gukoreshwa imirimo y'icyubahiro mu nzu y'Imana ko buri kose ntabapfira gushira duhereza Imana yacu icyubahiro ariko nanone no mu bandi uzabona uzasanga hari abahisemo kugira igomwa n'irari no kwifuza kubi bari mu nzu y'Imana abo nabo impamvu Imana ibareka n'urukungu ruba ruri mu masaka ibarekeramo kugira ngo ibakoreshe imirimo y'umurimbuzi. Yesaya umurimbuzi namuremeye kugira gute kurimbura. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona umwana w'Imana akeneye gukurwaho inkamba zo kwishyira hejuru Imana ikamuzanira umurimbuzi bicaranye akajya muserereza wavuga ijambo akarikubita wajya kugira hejuru akagusuzugura wajya agakubita wasaba ijambo ati nanjye mfite icyo kuvuga agakubita wajya kugira ngo ugire agashyiraho amafaranga gujya Imana imukoresha nk'umurimbuzi kugira ngo akantu kawe ko kumva k'inarige muri wowe gashire nurangiza ukarambara hasi ukavuga ati Imana mbonye ko kwirwanira bitashoboka ukamara gucishwa bugufi neza Imana igahigamisha wa mwarimu cya kizinga ikagikura ku ruhande ugahagarara nimuvuge ngo amen kagishyira ku ruhande kabati narimaze ndasoje ibyo nagiraga ngo umenye sinifuzaga kunkorera ufite iryo hagi ryo kwishyira hejuru sinanifuzaga kunkorera wifitemo iryo hagi ry'urwango sinanifuzaga kunkorera wifitemo akantu k'inarige muri wowe ahubwo nashyizeho uriya kuko aricyo yahisemo kuko aricyo yahisemo namukoresheje kugira ngo agutunganye ariko ubwo umaze gutungana ucishijwe bugufi tuza rero noneho dukorane Yesu ni umwami.
Hallelujah. Bene data. Urwambere rwa Timoteyo gice cya mbere umurongo wa 18. Mwana wanjye Timoteyo, ndakwihanangiriza nkurikije ubuhanuzi bwa kera bwahanuwe byawe, kugira ngo buguheshe kurwana intambara nziza, ukomeje kwizera kandi ufite umutima uticira urubanza. Uwo mutima bamwe barawuretse bahinduka nk'inkongi imenetse ku byo kwizera. Muri bo harimo Umenayo na Alexandre, abo nahaye Satani kugira ngo babyigireho kudatuka Imana. Mu nzu y'Imana harimo bahume nayo na ba Alexandre. Baretse umutima wo kwizera, baretse umutima wo kubana n'abizera nk'uko ijambo rivuga, bahitamo kubana n'abizera bameze nk'inkuge imenetse kuri ibyo byo kwizera. Ntiwamubwira ngo ariko ku ijambo rivuga ngo umuntu agaciro ngo akamuhe. Ntiwamubwira ngo ku ijambo rivuga ngo dukundane nk'uko Kristo yadukunze ngo agukunde. Reka da ku byo kwizera no ku by'imirimo myiza ntacyo bamaze, niko Bibiliya ivuga. Pawulo aravuga ngo rero nugera imbere y'iteraniro uri muhugura, ujye umenya ko hari abantu bafite izo nkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'ubushye, ujye umenya ko hari abantu bafite uko kuyoba mu mitima yabo, ujye umenya ko hari abantu bononekaye ubwenge, batekereza ko kubaha Imana ari inzira zo kubona icyubahiro. Reka mbabwize ukuri, ubundi reka uyu muntu yamaze kononekara mu bwenge, kuko iyo wamaze kubaho ubundi iyo umaze guhamagarwa n'Imana, Imana ihita ikwigisha uburyo ugiye kubaho uyikorera kandi unatera inkunga ubwami bwayo. Ibyo icyo ngicyo ntago ari ibintu biba mu rujijo Imana ihita ibigusobanurira. Imana ibwira Mose ngo genda ubankurire mu gihugu cya Egiputa, yarababwiye ngo genda ubavane mu buretwa bwa Farawo, ubavane mu bubata bwe, ubazane bajye kunkorera. Nuvuga ngo iyo tuvuye mu byaha Imana iducunguje amaraso ya Kristo kubwo kwizera, ikintu gihita isobanura mu mitima yacu n'uburyo tugiye kubaho n'uburyo tugiye kuyikorera. Ibyo ngibyita ibidusobanurira. Ariko iyo wamaze kononekara ubwenge, witiranya umurimo w'Imana ukawitiranya n'imirimo y'abantu, cyangwa se witiranya umurimo w'Imana n'inyigisho mbi wakiriye zakwangije. Iyo umuntu adasobanukiwe umurimo w'Imana awurebera hano mu giseke gusa, iyo igiseke kigize ikibazo ajya kubaza impamvu zacyo. Kandi ubundi hari ibintu bibiri tutemerewe. Ntabwo twemerewe gukura amafaranga mu ikofi ngo tuyajyane mu giseke, ngo nituyageza mu giseke tujye no kubaza mu giseke uko byagenze. Ntabwo ibyo ari ibyacu. Ariko umuntu wigishijwe nabi akaba yarigishijwe ko umurimo w'Imana uzamuhesha kugororerwa uri mu giseke, iyo yumvishe mu giseke habaye ikibazo agira ubwoba ko hari ibintu yakoze bigiye gupfa ubusa akajya kurwana kugira ngo bitungane. Ariko umuntu wamaze gukizwa Imana ikamuhishurira gushinga kampani ifasha abakene mu isi, akaba yifite afasha abakene mu isi, afite n'ibyo azana mu nzu y'Imana, nta mwanya yabona wo guta kampani ifasha abakene mu isi ngo aze kureba ibiri mu giseke. Ntabwo umuntu ufite urwego yubatse rufasha abigisha rukaba treninga rukabohereza mu butumwa hanze, ntabwo ashobora kubona umwanya wo kuza gusaba mu giseke ngo bimeze bite. Ntabwo umuntu wamaze gukizwa agahabwa impano y'ubutumwa bwiza, agahishurirwa ko Imana imuhamagariye kujyana ubutumwa bwiza mu isi yose, ntabwo yabona umwanya wo kujya kurwana ngo be pastoro yicare hariya. Ntabwo yabona uwo mwanya, kuko ikintu areba si ukuba pasiteri ngo ahembwe 200 cyangwa 300. Ntabwo ari icyo areba, ahubwo icyo areba ni uguhagarara mu mwanya afite ubutumwa bw'itorero yiteguye kubugeza mu isi yose. Ariko abantu bononekaye ubwenge uzasanga n'iyo Imana imukuye ku bupasitoro ararwana ngo abusubireho, kuko yononekaye iki mu bwenge. Yibwira ko kubaha Imana byicaza umuntu ku ntebe imuhemba buri kwezi, yibwira ko kubaha Imana bihesha umuntu amafaranga n'icyubahiro mu bantu,
yibwira ko kubaha imana bikorera mu idini gusa ko bitakorera no hanze yaryo ariko reka mbabwize ukuri iyo mu bwenge bwawe ufungutse umenye uburyo bwo gukoreramo imana imana yabwiye timoteyo iciye muri paulo iramubwira ngo nabatunzi bafite iby'ubutunzi mu by'ubu buzima reka mbagutumeho ubujye ugomba kubahugura ujye ubahugura kugira ngo batikakaza bakibwira ko ibyo batunze hari icyo byabafasha ahubwo ujye ubigisha kububana bazi kubukoresha mu bwami bw'imana kugira ngo bibabyarire inyungu z'igihe kizaza be kwikakazanya nabwo kuko ibyo bitagirira umumaro ubufite ahubwo babukoreshe mu buryo bubagira umumaro mu gihe kizagera gute ninde muntu waba afite ubutunzi abukoreshereza imana azi gutera inkunga ubwami bw'imana azi gushyigikira umurimo w'imana akaza guta igihe cyo kurwanira no mu idini ngo arebe ibibamo rikada ahubwo ahagarara ku ruhande yumva yaba umujyanama yumva yagira inama yumva yafasha yumva naye ibyo kujya kurwana kuri za social media n'ibiki nta mwanya bifitiye yari isobanukiwe azi icyo ubutunzi bwe bugomba gukora nimuvuge ngo amen none se nibanga hano hano mwicaranye n'abantu bafite impano z'imana mwicaranye n'abantu bifitemo ubutumwa bwiza mwicaranye n'abantu bashinze utuntu dutandukanye tw'uburyo bwo kwamamaza ubwami bw'imana mubacaho mutwaye imodoka ejo mubacaho mugiye mu bucuruzi nushobora guhishurirwa yuko uwo muntu ari kubaka ubwami bw'imana ngo uvuge utariko nanjye ujye ubwira ngo utere inkunga ibyo bikorwa by'ubutumwa bwiza bigere kure rekada warononekaye wigishwa ko umurimo w'imana urangirira kuri wa muryango na hano mu giseke ariko hano mu giseke ntiyagira ikibazo uzahura n'akagakomeye kuko uzumva ko usa naho ibyo wakoze utazabihemberwa kuko wagize ikibazo nigeze numva umukristo uri kunganiriza ari kumbwira ngo buriya rero ngo njye ntabwo nzongera gutanga icya cumi ngo mbonye ko amafaranga dutanga bayarwaniramo ndamubwira ntiwononekaye ubwenge kuko wigishijwe nabi ntabwo iyo umuntu amaze gutanga icya cumi ajya no mu giseke ngo arebe uko gikora ahubwo agitanga nk'uramya imana yarangiza agakomeza n'indi mirimo ubuzima bwe bugakomeza ntabwo yita ku buryo gikora iyo kigezemo hari nuvuga ngo iyo twononekaye mu bwenge ntitumenye uburyo dukorera imana iyo tubivangavanze dutsibuka kenshi na kenshi mu bintu twakoraga ariko nta muntu ukorera imana utsibukira imana ahubwo impamvu utsibuka ni uko ubwonko bwawe buba bwononekaye burya iyo utsibutse uba wari ugeze aho wakamenya ukuri kugira ngo ugorore ibyo wakoraga nabi ubikore neza noneho ukaba uratsibutse bene data nshuti z'umusaraba tugerageze dukurikize amahame y'iki jambo ry'imana rivuga birashoboka ko wabaho hari ibintu wica utari ubizi ariko ijambo ry'imana iyo rije aba ari ukugira ngo usuzume usubire ahahise hawe usuzume nta murimo n'umwe umukiranutsi akora yaramaze kwizera uba utazanywe no kwizera ikintu cyose ukoze kidaturutse mu kwizera ntabwo kiba gifite umumaro mu maso y'imana nta nubwo n'imana ikibona kuko ntabwo ishami ritari ku giti rishobora kugaragara ngo ryere imbuto ahubwo ikintu cyose ukoze ugikoreshejwe no kwizera icyo ngicyo kiba kiri pariti aba ari ubuzima bwawe kuko kwizera kwacu si ikintu cyapfuye ahubwo kwizera kwacu ni ikintu kiriho gifite ubuzima cyangwa amashami gikora abantu rero bagira ngo imirimo dukora ngo ni imirimo yacu oya ni imirimo yo kwizera kwacu ntabwo ari imirimo ukora hari abantu kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye ntabwo ari imirimo ya Celeste ahubwo ni imirimo kwizera kwa Celeste kugira ni igikorwa cyose ukoreshejwe no kwizera kandi ntabwo ugikoze ngo kiguheshe ubugingo nk'uko tuzabigaruka hejuru ahubwo ni ubuzima bwa kwa kwizera buba bukurimo buba burimo bwimanifesta bugaragara inyuma kuko bidashoboka ko urumuri rwaba ruri ahantu ngo rutwikirizwe intonga ntabwo bishoboka ahantu urumuri ruri ruzamuka ku musozi rukamurikira abantu niyo mpamvu hari ijambo ry'imana usoma buri munsi hari abantu ukangurira kwiga no gusoma hari abantu wigisha ijambo ry'imana hari abantu ufasha hari abantu usengera hari imuguro uzasanga byinshi mu ijambo ry'imana bitagarukwaho nk'imirimo y'imana ahubwo hagarukwaho nk'akantu kamwe kugira ngo gacire iteka umuntu utagakora
ariko akaba ari ikinyoma kuko imirimo y'Imana ntabwo twavuga ngo rimwe kabiri gatatu kane ngo dushyireho stop kuko by'umwuka azatubwira muri 2009 mu 2029 ntabwo tubizi ariko nabitubwira icyo gihe tuhageze tuzabikora nubwo baba batarabivuze ariko umwuka nabitubwira tuzagira gute uyu munsi umwuka akubwiye ngo haguruka uyu munsi ugende ufate biriya yawe ugende usure mugenzi wawe ari gucururiza ahanana umuganiriza ijambo ry'Imana nurangiza kuri muganiriza umusigira 5000 tahe uwo ni umurimo w'iki Imana ikubwiye ngo hano hari umuntu waburaye cyangwa wishwe n'inzara haguruka umugaburire nurangiza witahire nicyo nari nkuzaniye uwo ni umurimo w'iki Imana ikubwiye ngo hari abantu bagiye gutangiza itorero ntibafite ubushobozi bw'urusengero bafashe babona urusengero uwo ni umurimo w'iki ariko bikozwe no kwi rero twigishijwe hari igihe twigishwa nabi tukibwira kwibinga ibi ari byo bizana kwizera oya ahubwo kwizera kuzana ibi hanyuma rero iyo tumaze kononekara tugatekereza nabi dufata amacuri ubwami bw'Imana uko butekereza icyubahiro butanga turagihindura tugatanga tukazana ikindi cyubahiro isitanga tukacyitirira icy'ubwami bw'Imana mu bwami bw'Imana umuntu uciye bugufi hanyuma y'abandi imbere y'Imana bari umunyacyubahiro ariko mwisi utunze uri hejuru y'abandi ni we ubufite iki icyubahiro bishatwa ko Yesu abwira intumwa se ngo ni mushako barwanira uzaba umuyobozi yarabwiye ngo uciye bugufi hanyuma yanyu ni we ugomba kuba mukuru mu bwami bw'iki rero iyo tugerageze urukundo dukundana turukundana iteka ryose urukundo rwacu wenda bari konsorezaho urukundo rwacu twebwe dukundana hagati yacu apana ubwo dukunda Imana ruba rushingiye ku tuntu tubiri akantu ka mbere ruba rushingiyeho ni urukundo ruvuga ngo uyu muntu turi kumwe amfitiye umumaro uyu n'uyu dukorana gutya muri ubu buryo antera inkunga muri ubu buryo cyangwa se nubwo uyu munsi atari kubikora ariko mfite akantu k'inyungu mukuraho kaza kuri nje urwo ni urukundo rwa mbere dukundana nk'abantu iyo ndebye Celestin nubwo nta amafaranga mukuraho ariko afite ibintu mukuraho bikanzaho bikangirira umumaro iyo ndebye mugenzi wanjye hari mbona hari ikintu umukuraho urwo ni rwa rukundo dukundana icya kabiri urundi rukundo dukundana ni urukundo iyo atari icyo ngicyo twakundaniye ni urukundo rwo mu miryango rwa rundi rw'uko twashakanye twabyaye twagize gute tuziranye Yuda kundiye umuntu ko muziranye ahantu ko mwiganye ahantu ko muza ahantu ko mwakoranye ahantu ko mwagize gucya ko donc ko hari agasano ko hari ahantu musengana ko hari ahantu donc iyo utamukundiye icyo umukundira ko hari ikintu uri kumukuraho noneho hari akantu kamwe twirengagije Yesu yaje kubaka muri twe dukundira umuntu ko tumurusha ubushobozi kugira ngo tumuzamure Icyo ngicyo nicyo Yesu yaje kubaka. Yesu yadukundiye kwaturusha ubushobozi kugira ngo aduterwa tuvane hasa tuzamura dushyire mu ijuru. Niyo mpamvu yemeye gucishwa bugufi ngo ava hejuru ku Mana aramanuka hasi y'abamarayika ava ku bamarayika aramanuka mu mugaragu ava ku bugaragu mu mugaragu w'imbata ava ku bugaragu bw'imbata ngo yemera kuvukira mu muntu ageze mu muntu ntiyemera kuvuka akomeye arakomeza aramanuka avuka ngo yoroheje ageze kuri rwo gupfa ngo ntiyemera gupfa urupfu rw'icyubahiro apfurwa agashinyaguro yemeye gupfurwa agashinyaguro ntiyemera gupfana n'abakomeye apfana n'abagome arakomeza ca bugufi kugera hasi ku itaka kugera ku rwego yaciye bugufi bigeze kukuzura kw'Imana amanuka intambwe zose zo guca bugufi zigeze kukuzura kw'Imana rijya tatumye Imana ivuga ngo ubwo uciye bugufi cyo nubundi ni ku ijambo rivuga ngo uwicisha bugufi azashyirwa hehe hejuru nkuko yaciye bugufi kuruta abandi bose ni nako Imana yamushyize hejuru yandi mazina yose ibyo byose abikorera kugira ngo afate wa wundi uri hasi ahereye ku mutindo uburamitiwero mu cyiciro cya mbere cy'ubude amuhereho na wa musiriremo iremba zanyuramo yizera kuko na Yesu yavutse ari umutindi aceme
azamuke nkuko yahereye hejuru akaza hasi anahere hasa hera kuboroheje azamuke n'abakire bisangemo n'abaherwe bisangemo n'abami bisangemo kuko ni umwami n'abakomeye bisangemo arakomeye ararenze nubwo yarabishoboye byose yarashoboye kubaho mu buzima bwose ashaka ariko yahisemo kuva hejuru amanuka kugira ngo ahere hasa azamuru woroheje adushyire hejuru urukundo Yesu adusaba gukundana n'urwo Nukureba Celestin uti Celestin buriya namurusha iki natera inkunga impano ye gute niki murusha dukundanye namwungura iki namufasha iki ugafata umuntu kubo kuruta kugira ngo muzamure uyu mudamu turirimbana ko mbona kenye acuruza gataro kandi ngende umucuruzi njya no mu bushinwa namufasha iki mukaba incuti kugira ngo ugende ugira gute Uyu mugabo kwari umudiya ko ni mugenzi wanje ko dutangana igaburo ko yuzura umwuka wera ko dukijijwe twese ariko nkaba mbona ubukode bwaramuzengereje kandi afite imbaraga zo gukora hora kora njyewe ko nange natangiye nkawe nkaba uyu munsi maze kugira actrose 3 n'ama etage 2 namufasha iki ugatangira ukaba inshuti ye ugatangira ukamwe ibitekerezo mwiterambere ukamwagura ubwo bumwe bwo kugenda tuzamurana butuma tuba imitwa n'iturimirize ariko kuko twabicuritse uko umukira kabana nuwo bareshya n'umutinda kabana nuwo bareshya duhora hasi noneho twahora hasi hakabamo bazamutse hakabamo nabari hasi noneho ugasanga mu nzi imana harimo igice kimwe kimeze gutya rura ruhande rwicayemo akantu kabantu bameze nk'abinjiza ijana ku kwezi hariya naho harimo nk'abinjiza 500 anaho harimo nk'abaparitse nk'eshatu muri ofisi harimo nk'abafite nk'ebyiri wenda n'umuyobozi ugasanga tugiye tugira utuntu nk'utwo bigatuma abisi yo baturebye batubona nk'abanyamitwe bari muri business kuruta kutubona nk'abanyabumwe bari mu bwami bw'Imana twononekaye mu bwenge munyemereye mwebwe mwahindura imitekerereze mugakundana nk'uko Kristo yagize gute mubinyemereye ijambo ryaba rigeze ku ntego Nimu byanga nzongera ngaruke nongere mbigisha. Nimu waguruke dusenge Imana. Reka dusenge. Niba wumvise ijambo ry'Imana hari icyo rikunguye. Ugende ushyire mu bikorwa ibyo rikubwiye. Amen. Ntukunde kubana n'abakomeye na Yesu ntabwo ariko yakunze kubana n'abakomeye. Yikundiye kwibanira n'aboroheje. Nubona umuntu ari umuvuga butumwa agenda n'amaguru, kabona umuntu ari umudiyakoni yambaye urukweto ruhengamye. Nubona umuntu ari umukristo uhuruza hano muri niba ture ari umutindi wo kubabarirwa n'udukweto tumushaziraho n'agakanzu kamushaziraho ntukamurebere ku rutwariro rw'isuka ujye umugira inshuti mwikundanire kuri uwo nguwo hahisha imigisha yawe myinshi kuri uwo nguwo hahisha iterambere ryawe kuri uwo nguwo hahisha ibintu byinshi nimukundane nimukundana nta mukene uzababamo nimukundana nta mutindi uzababamo nimukundana ntawe leta izafasha muzifasha ndetse mugere no hejuru nimukundana muzaba imitwe nimukundana nta uzabura yo kwishyura inzu kuko hari umuntu ufite amafaranga yakwishyurira inzu umuntu wese uri hano ukodesha akavuga utumva ndakwishyurira buri wese hano ukodesha ndamwishyurira amezi 6 hari uwabikora kandi business ze ntizihombe mukaba mwicaranye ukirukanwa mu nzu ukabura yo kugaburira abana hari umuntu ufite amafaranga ashobora kuvuga ngo nishyuriye abana bose bo kuri rusengero babuze ishuri bose nibagende hariya muri 12 nibura ngende ngerageza buri wese mwishyurire ntihagire umwana ubura ishuri mu myaka 6 bose bakaba bafite amashuri hari umuntu umwe wabikora ari umwe kuko Imana yagiye ihamagara abantu ikabaha n'amafaranga ibyo rero nitwo none karamu bwenge tugatekereza agace gato tuzakomeza kubamo abatindi dukomeze dusenga dusonga Imana dutabara ariko Imana ibone turi guca hirya niba hari ikintu cyambere kibabaza Imana Imana ibabazwa n'umuntu ujya kuyisaba akayisaba nabi icyo yakagombye gusaba ntaba ari cyasaba Yesu yaravuze ngo musabe muzahabwa mukomange ku rugi muzagira gute ngo kuko usabye ahabwa nuko amazi agira gute ariko nanone yakoba akavuga ngo murasaba nimuhabwe kuko musaba iki ngo mushaka kubyayisira rijyanyu ribi niba ari ikintu cyanejeje Imana ni ukubona Salomo ageze imbere y'Imana yajya gusaba agasaba ibintu bizatuma akora neza asabye ubwenge Imana yavuga ngo ubwo utansabye kw'abanzi bapfa niko musaba ubwo utansabye ubutunzi niko musaba ubwo utansabye icyubahiro niko dusaba aravuga ngo ibyo ntubinsaba ubwo ukansaba ubwenge kugira ngo ubashe gucira abantu imanza ni ukuri n'ibyo utansabye ndabiguhaye nta mwami wo mwisi uzareshya nawe Imana iyo yisabye neza kugira ngo uyikorere iguha n'ibyo utagize gute
ariko uyisabye nabi kugira ngo waye ntabyiguha kuko ubusabye nabi. Ndakwinginze uhindura imitekerereze, usaba Imana neza izaguha nibyo utazi. Mana mu izina rya Yesu uri mwiza, ubereye mwiza abagutegereje. Izi ni muguro z'abana b'Imana, ni muguro z'itorero, ni muguro z'abera. Iri jambo ndasenga kugira ngo umuntu wese uryakiriye rigenda ari nk'inkota, rihindura ibidahinduka muri we, ryica ibyanze gupfa muri we, rimanura icyubahiro yiha kandi acyihangiye, rikure muri we kwihangira gukiranuka kutari ukuva ku Mana. Mana ndakwinginze kugira ngo ijambo ryawe riherekereshe umwuka wawe. Hari ijwi ryanjye ritagera ariko umwuka wawe yagera. Ijambo ryawe ritera inkunga rigere mu butaka bw'imitima y'abera, ryubaka ibikwiriye kubakwa, risenya ibikwiriye gusenywa. Umuhamagaro waduhamagariye ni uwo gusenya no kubaka, ni uwo kubika no kubura, ni uwo kubiba no gutera imbuto. Reka ijambo ryawe risenye ibigomba gusenywa, ibinyoma by'abantu, ibinyoma by'amadini, ibinyoma by'abanyedini, byose ijambo ryawe ribisenye, ryubaka ukuri nk'urubuto rwiza rusimbura imbuto ya kamere yari yaratubase. Uduhe kubaho nk'uko ushaka, uduhe kugusaba nk'uko ushaka, uduhe gukorana nk'uko ushaka, uduhe gukundana nk'uko ushaka, uduhe gufatana amaboko nk'uko ushaka, uduhe kwitana, gukundana, gufatana, gufashana. Nta mutindi wo kutubamo, nta wurira wo kutubamo. Reka dufatane amaboko, uwo hasi azamura uri he afata uwo hejuru, uwo hejuru azamura uri hasi. Umurunga wacu ugere ku Mana, ubumwe bwacu bugere ku Mana, urukundo rwacu rugere ku Mana. Utugire umutwe mu isi, twe gusuzugurwa, twe kuba igitutsi, ahubwo tuba abantu bari hejuru kuko dufite umurunga umwe w'urukundo. Icyubahiro n'ikuzo no guhimbazwa nibi by'Uwiteka Imana iduhamagara muri Kristo Yesu no mu itorero rye rimwizera ku bwa Kristo Yesu umucunguzi wacu. Amen. Imana ibahe umugisha, turakomeza ejo. Amen.